Yesu ashimwe bene data, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe mu izina rya Yesu. Aho muherereye ku migabane itandukanye, tubifurije umugisha w'Imana. Tubifurije guhirwa mu mirimo yose mukora mu izina rya Yesu. Turabakunda cyane, uburyo mudahwema kutwereka ko turi kumwe, bidutera ishema n'isheja, bigatuma duhora tubazirikana, natwe tugashaka uburyo twabagezaho ibikwiriye. Uyu ni wa mwanya duhura dusangira ijambo ry'Imana mu isengesho ryiswe ifunguro ry'umunsi. Rero ifunguro ry'umunsi dufite uyu munsi, tugiye gusoma igitabo cya Mose cya mbere cyitwa Itangiriro. Hanyuma ni igice cya mbere, turasoma umurongo wa mbere. Umurongo wa mbere ndetse n'uwa kabiri. Haranditse ngo: mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Kabiri, isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa. Umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Haleluya. Umurongo wa gatatu haravuze ngo: Imana iravuga iti habeho umuco, umuco ubaho. Kane, Imana ibona umuco ko ari mwiza, Imana itandukanya umuco n'umwijima. Haleluya. Bene data, ijambo nshaka kugira ngo mbabwire kandi nanjye numva rinyuzuye umutima, nuko Bibiliya itwereka ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Ariko tukaza guhura n'ikibazo ngo isi ngo yari itagira ishusho. Isi yari itagira ishusho, ngo kandi umwuka wagendagendaga hejuru y'amazi. Mu yandi magambo, hejuru y'amazi nta kintu cyari gihari. Ariko nje kuguhanurira muri aya masaha, ndagira ngo nkubwire ngo isi ngo yari ubusa busa, ariko hejuru y'amazi hagendagendaga umwuka w'Uwiteka. Mu yandi magambo, nje kukubwira ngo nubwo wabona nta nzira, ukabona ari ubusa pe, ukabona nta nzira, ukabona nta byiringiro, ariko hejuru y'amazi hariho umwuka. Mu yandi magambo, muri ubwo busa busa hari mwuka wera umanutse kugira ngo ategeke ibitari biriho bibeho. Ndashimira Imana yacu. Ni Imana isanga ahantu hari ubusa, ariko kubera ko ari umuremyi wa byose, ijya hera ikabirema bikabaho mu izina rya Yesu. Nari mvuze ngo Imana yo mu ijuru, mu byo wabonaga ari ubusa, ukabona bidahari, Imana ivuze yuko igiye kubirema. Ndategetse mu izina rya Yesu, muri ubwo busa busa wabonaga, uko kubona nta nzira, uko kubona nta byiringiro, Imana ije kurema, kuko ari umuremyi w'isi n'ijuru, asanga ibidahari akabirema, abona ibyapfuye akabizura. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe wabonaga nta byiringiro byo kubona akazi, wabonaga nta byiringiro byo gukira, wabonaga nta byiringiro yuko abana bawe bakwiga, wabonaga nta byiringiro yuko abana bawe bakizwa. Ariko naje kukubwira ngo Imana irema, niyivuganye nawe, ije kurema ibitari biriho. Ikuremeye akazi mu izina rya Yesu, ikuremeye amahoro mu izina rya Yesu, ikuremeye icumbi mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Imana iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Izina ry'Uwiteka rishimwe. Haleluya, haleluya. Imana igiye kurema. Igiye kuremera ababyeyi amashimwe, igiye kuremera abapapa amashimwe, igiye kuremera abagabo amashimwe, igiye kuremera abakobwa amashimwe. Tera haleluya, Imana ishimwe mu izina rya Yesu. Imana ikuremere ibitari biriho, ibishireho, kandi ikuremere iby'umumaro, bikugirire umumaro wowe n'umuryango wawe mu izina rya Yesu. Urakoze Uwiteka kuri Imana irema amashimwe. Urayaremye mu izina rya Yesu, urayaremye mu izina rya Yesu. Acira ishimwe Imana ikuremeye, acira icubahiro cy'Imana ikuremeye, acira gusinzira, acira ubuzima, acira icyo wabonaga nta nzira. Imana irabiremye mu izina rya Yesu. Urakoze kuri Imana yumva gusenga. Nuganze utegeke amahoro yawe, imigisha yawe itwomeho none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza. Wowe utari wakora subscribe, yikore tujye tubana mu mwanya w'isengesho rigufiya kandi rirema imirimo n'ibitangaza. Imana ikuremere imirimo n'ibitangaza, ikuremere amashimwe mu muryango wawe, mu bana bawe, mu byo ukora, ubyakire. Niko Uwiteka avuze mu izina rya Yesu, amen.